Rwanda bari mu mahanga ndashimira n'abatari abanyarwanda bumva ururimi rw'ikinyarwanda abarundi abanyamurenge abanyamasisi n'abandi n'abakongomani barahari bagerageza kumva ikinyarwanda n'abagande nyine nabo hahandi iryiriya bose yego bajya bambwira ko bankurikirana bakananyandikira yego n'ukuri mwese ndabashimiye mwarwanye intambara ikomeye ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye Spiria ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye kubera ko muri Kenya agiye kwivuza murabyibuka kejo nejo bundi nababwiraga yuko kimwe mu byatumye Pasteur Mutesi yiyegereza Bishop Gerard cyangwa se bivugwa ko bari mu rukundo we na Bishop Gerard nababwiye yuko Pasteur Mutesi akeneye umuntu umwita Gerard itarasohoka kandi Pasteur Mutesi yarakomeje kuremba bakaba hisemo kuba agiye Bishop Gerard akaba ashobora kuzamusanga mu byo kuwa gatanu w'icyumweru gitaha azagira urugendo rwiza ko numva kakuriye ye kuko nibyo wari wambwiye ko azamuherekeza akaba muherekeje passport wenda ni ibintu bidakunda guhita biboneka ibyo ibitaramushimisha ukavuga ko na divorce afite none se ni yasabye we ko yavuze Mutesi agahabwa imbabazi nge ninjya kuzimusaba ntazazima urashaka kujya gusaba imbabazi Bishop Gerard ryari ngo mbitegure bubanga ryari yankoresha ikintu cy'ingenzi ugomba gusobanukirwa nuko uburwayi bwa Pasteur Mutesi buri seriya kandi arimo arivuza ku ikofi ya Bishop Gerard icyo cyukimenye ahubwo njewe mbere nje kumusaba imbabazi ubwo burwayi bwari bunameze naba nje uko nabyenza nawe niko yabigenza akamusigegira neza hanyuma niki wabwira abakunzi bacu badukurikira mu mbuga nkoranyambaga by'umwihariko bamwe bishimiye kuba nibura Pasteur Mutesi ari ku rwego rwo kubona umuntu byibura wamuherekeza akaba ngo runaka nkugira icyizere merekeza ungeze ku kibuga cy'indege kandi mu minsi mike uzanaze unsange muri Akakani muri Kenya unsange yo nibura aho ndi rube ndi ndwaye uko byagenda kose biraza kumfasha gutekereza ko hari ibikorwa byanjye ibyanjye ishobora byose nishimiye kuba ubushobozi bubonetse akaba agiye reka nizere ko byanga byakunda azagaruka amahoro birashoboka ko yakurikira kino kiganiro ataragera ku iseta naza kugikurikira hari ikintu nshaka kumusaba yirinde kwiyumvamo ko yitakarije ikizere cyangwa se ko nta bantu bamuri inyuma Nijari nzamari mirimo wamaye ngo nsezere ku isi nigereri ya mwijuru nsange yuwamfiriye turirimbane indirimbo ya Mose niy'umwana w'intama nzamumenya ko ari Yesu mukiza wa nabimanukana nkabisohoreza cyane kibazo rwose rero imana iri kumwe nawe ngo imana iri kumwe nawe ahagurutse hano kandi umutima wanjye uranezerewe cyane kuko umukozi w'imana imana ikoze ibyo yagombaga gukora rero irabana nawe mu rugendo kandi zabana nawe agaruka yego ikindi natangaye nabonye koko ari nyina w'amahanga ni mama w'amahanga wawe ka ntangire suhuza mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku wundi nzanye vibe za danje mbahaye ikaze mwebwe mwese aho mugiye muherereye hose mu bihugu bigiye bitandukanye ikaze ku bakunzi ba Kiranuka TV
ikaze ku bakunzi badukunda kandi mutwifuriza ibyiza uko bukeye nuko hubgije. Reka mbanze nshimire Imana ku mirimo n'ibitangaza kandi nyishimire ko bamwe mu bifuza yuko dukorwa n'isoni Imana y'amahoro ibakoza isoni aribo bagategereza yuko dushobora kuba twakwisanga turi mu maboko atari yacu Imana ikabakoza isoni. Tubishimiye Imana, tunashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha. Ndashimira Imana kubw'inkuru nziza ya Pastor Juste wabonye inzu nkuko mwabibonye kuri kiranuka. Turabyishimiye kandi tunyuzwe nabyo. Gusa uyu munsi nzanywe n'inkuru nziza ya nambonye mu kanya gatoya yo ku kibuga cy'indege ubwo Pastor Mutesi yerekeje i Nairobi muri Kenya agiye kwivuza. Murabyibuka kejo nejo bundi nababwiraga yuko kimwe mu byatumye Pastor Mutesi yiyegereza Bishop Gerard cyangwa se bivugwa ko bari mu rukundo we na Bishop Gerard, nababwiye yuko Pastor Mutesi akeneye umuntu umwitaho. Ndizera rero yuko muba mwabibonye, nubwo muba muvuga ku ruhande rumwe ngo tuba twangana ngo tuba tubikora tubizanyemo amarangamutima, ariko ndizera ko mwabonye Pastor Mutesi ari kumwe na Bishop Gerard. Aha ngara ndatangira ku murongo wa telefoni nyomoza umuntu witwa Pastor Juste wavugaga ko ibi bintu bitashoboka. Eh, kanze umunsi mbafitiye amakuru menshi ni mukurikira Kiranuka TV. Mbafitiye amakuru ahibi yamamare Pastor Juste. Yego, ndi mu kiganiro. Yego z'akero rukundo. Umeze neza? Ndashimira Imana cyane. Ndi mu kigano gifite vibe za danje. Yego. Uyu munsi nje mu nkuru idasanzwe. Eh. Uremera ko icyo umutwe nkikunyabitse? Kimeza gutese. Pastor Mutesi. Ubu tuvugana yuri indege yerekeza i Nairobi muri Kenya ndetse ahaye ububasha n'ubushobozi Bishop Gerard kagomba gusigara akorera inkuru n'ibiganiro kuri Gira Neza TV. None se nyine su kuba umukozi nkuko natwe tweze turi abakozi. Umukozi gute se? Umukozi gute? Basakora nyina hembe. Noze kubona akazi si ibyo kwishimirwa. Ariko se nawe ibintu uvuga urabizi. Akaba ari cyo umutwe nsinze. Ndakiko ejo dukorana ikiganiro. Wo arambiye ngo Bishop Gerard azarwaza Mutesi ngo naterekeze ngo narangiza ngo nivuze ku ikofiye ngo nimbaza namuhana inzu. Eh. Ngo nibuka. None se urabona batatangiye gukora ivanga mutungo. Twayikize bahabwa umugisha n'uhora. None se urajurira se? Urega mu ngero. Nuko ngutsinze. Ubwo icyo nashimiye Imana ni uko Pastor Mutesi kuba agiye nuko yabonye uburyo kibwo kwivuza ndetse n'abantu bakomeze bamushyigikire. Kandi ikindi kwa Bishop Gerard bavuze ko azajya bari kurigira neza akanyuzaho inkuru n'ibiganiro. Ndabwo ni ibyiza. Ariko azamera nka Sabe nyine ayisigira Tijara. Uramukurikira kabiri ntazasubirayo. Amakuru mfite nuko pasiporo ya Bishop Gerard itarasohoka kandi Pastor Mutesi yarakomeje kuremba. Bakaba hisemo kuba agiye Bishop Gerard akaba ashobora kuzamusanga mu byo kuwa gatanu w'icyumweru gitaha. Azagira urugendo rwiza. Ko numva kakuriye. Ye, kuko nibyo wari wambwiye ko azamuherekeza. Akaba amuherekeje pasiporo wenda ni ibintu bidakunda guhita biboneka. Ntayibona azamusange rwose ni byiza. Ariko se ari uko erega ntago Ezekeri ntitwanze ko Pastor Mutesi yabona umuntu umubaho. Noneho Pastor ari kwitabwaho na Bishop urumva bari amataryamavuta. Wakiriye ute kuba hadaciyemo umunsi nkubwiye ko Bishop Gerard ari we muntu ugomba kuba hafi Pastor Mutesi ndetse Pastor Mutesi agomba kwivuza ku ikofi ya Bishop Gerard bikaba bise biba?
ubyakiriye ute Bishop Gerard numwe mu bazaba hafi ya Pastor Mutesi hafi ya Pastor Mutesi ahubwo numwe mu bazaba ari mu bantu bashobora kuzaba bugufi bwe niyo ataba atariyo wenda bakanacata ariko ubonye imbaraga zikofi aya ntambaraga zikofi azubwo kugikanombe ni ibitangaza niduhoraya none se ubushatse kumbwira ko uhereye nereka gukora ibintu kabishira kuri kamera ugaragaze ko umuntu muri kumwe nabwo ababiciriritsa ahubwo igitangaza nuko Pastor Mutesi we yigiriye hanze nibyo nishimira Imana gufuzwa wenda tukaba tukimufite ko numwe mu bantu bajya baduhasho avuga kandi tukakabyaza umusaruro naye byo kujya ku kibuga cy'indege nyine ukigaragaza ni ibintu biciriritse wari wabona nasa no wari wabona nje nigaragaza kutarajyayo je buranjayo oya kutarajyayo ubugiye kwenda iki ngiye buranjayo mbagiye kwacu nese nta bashitsi banje maranye iminsi bavuye Tanzania na Kenya na Uganda none zabo baciye ku kibuga cy'indege ko bajurwa amaguru nkuko wagiye rekareka baje ku kibuga cy'indege turagiye dufata imodoka zimwe zijya muri parike turayishyura baraza ni ndabatembereza igihe kishize baragenda rero ahubwo icyiza twe twaga Mutesi we kuba yabitangaje ibyo byari bikwiye kuko none yarisaga kugira basi n'umuntu utaramaye n'igiceri cy'ijana nka Ezekiyeli abone yuko Pastor Mutesi yivushe ni ukuvuga ngo abatarashyigikiye Pastor Mutesi harimo Karege harimo Pastor Juste na Ezekiyeli baramwaye reka nze nkwereke momo yanjye n'uyinyereka bigende bite bitanga iki tuyobeye yuko wimukiye mu nzu nshyashya nyine nkwereke ko nta kintu ndiho nyine ntago nanze kumutwerera kuko nyafite wari kumutwerera utese kandi urimo urayubakisha inzu erega we ngo uri umunyabwenge n'abantu bavuze ngo burya Jise ni umunyabwenge ngo nubwo asabiriza ngo ariko asaba hari icyo ari gukora gusabira iserenda nshimye Imana kuba Pastor Mutesi abonye uko ajya kwivuza ahubwo uri akarege aramwaye ariko hari abajanjaguye abantu hariya wadukubise icy'umutwe kubona wujuje inzu nk'iriya pe oya ariko urumva Imana erega n'ibindi zabikora urumva Ezekiyeli uyu munsi ariko se buriya tuvuge ko Gerard koko agiye kujya kurigira neza ushatse kuba ko kwaba ari ugutwika se niko njye mbitekereje oya icya mbere banza umenye ngo Bishop Gerard na Pastor Mutesi bafitanye ubumwe bwaturutse mu mbabazi Bishop Gerard yasabye Pastor Mutesi nawe akazimuha kandi bivugwa ko bari abantu n'ubundi bari basanzwe bameze nk'abantu bakundana bafitaniye impuhwe nibyo Bishop Gerard yakoraga kenshi yabikoreshwaga na bamwe mu bashosho media bakundaga kuba bari kumwe urabona kugira ngo urukundo rwa Bishop Gerard na Pastor Mutesi rwogere nuko Bishop Gerard agomba kwemera akagira batakaza harimo Pastor Juste hakabamo Pastor Claude ndetse n'abandi ariko hatari meze kiyeri ntabwo Gerard yantakaza uvuze ngo ntabwo Gerard yantakaza waraje ukamuvuga ibyo ibitaramushimisha ukavuga ko nta divorce afite none se niyasabye we ko yavuze Mutesi agahabwa imbabazi nge ninjya kuzimusaba ntazazima urashaka kujya gusaba imbabazi Bishop Gerard ryari ngo mbitegure vuba ngaha ryari kuwa kabiri uzasaba imbabazi Bishop Gerard z'inkuru n'ibiganiro watangaje kubera ko umaze kubona yuko ari umwe na Pastor Mutesi ntabwo maje kubona ko ari umwe na Pastor Mutesi nuko maje kubona ko ibyo natekerezaga atari byo ni ibiki watekerezaga bitari byo urumva bafite urukundo rw'umwimerere utari mu buryarya kandi abantu nk'abo mu gihe twebwe twahise dutoromboka twumva ko bagomba kubana nabo baratwihora turavuga ariko bafitanye urukundo rw'umwimerere aba contre six ntago bajya babura rega vuga ibyo ushaka niki wabwira Pastor Claude ndabona namamagareka nawe mwitabe ko ndi mu kiganiro Pastor Claude umamagaye ndi mu kiganiro ariko
basore nari mwereje linke zire burebe muri ico kigano cya urebe ko ari cyo bayimwe nibo yivugaho nibo yireka I know sawa genda cyari ha handi twagiye kurebera sirase imbere yaho ndategereje ndacya komeye wa mama ngo uko tugira icyo tukora niyo mpamvu ndagize icyo mvuga naribe naribe kanze ndebe sawa kanze ndebe iyi link iyo nayibonye rwose umu Kristo wese uko nejejwe n'Imana mu mutima wa iyi ni foto ya mbere yego igaragaza uburwayi ni ya kabiri kankomeze na pastor Juste kadukomeze na pastor Juste agomba kumbwira atagomba kunyiyunga ewa nagarutse nagarutse yarimo arambwira ibijya mbere ariko ahise agenda kubera ko mubwiye ko ndi mu kiganiro hari ibyo twari turi gupanga yaragiye kumbwira ubwo ibijya mbere ni sawa ndakubwiza ukuri ni sawa buretse gato ndaguha map maze kuva mu kiganiro sawa hanyuma mu by'ukuri Pastor Claude avuga yuko ari musaza wa Pastor Mutesi ahangaha yabazi neza ko Pastor Mutesi agiye kwivuza cyangwa nawe abibonye kuri YouTube nkuko natwe twese tubibonye sha no kuvuga ngo roreza kiyeri ushobora kuba uhita musaza w'umuntu ariko kuko wenda imibanire muri iyo minsi itari myiza wenda hakagira ibyo utamenya ntekereza ko Pastor Niyonzima Claude wasanga ari nawe ahubwo agiye kugurira itike Mutesi kuko bari abantu baraziranye kandi baziranye kera no muri byinshi Pastor Claude saraza akagurira itike Pastor Mutesi agasimbura Bishop Jean wamuherekeje gute gute wagura itike warangiza ntunaherekeza umuntu ushobora kugura itike ariko ntuherekeza umuntu juste nawe ibintu uri kuvuga Bishop Jean we yarashinzwe gutwara Pastor Mutesi akamugeza ku kibuga cy'indege n'umunyamakuru ni umushoferi wese nabandi babiri uvuze ko ari umushoferi we ni umukozi wa byose kuri Mutesi urumva yamusigiye n'akazi kuri gira neza Pastor Claude yagiye kugura itike arayibashyikiriza nyine ariko atari mu mafaranga ye bamutumye nawe reka Pastor Mutesi mujye mwemera ko ari umuhanga nawe babwiye agomba kubakoresha hakoresheje ibintu wigira ukaba waranze kuba umukozi wese oya anje yankoresha ikintu cy'ingenzi ugomba gusobanukirwa ni uko uburwayi bwa Pastor Mutesi buri seriye kandi arimo arivuza ku ikofi ya Bishop Gerard icyo tukimenye ahubwo njyewe na mbere njya kumusaba imbabazi ubwo burwayi bwari bunameze nabi ahubwo yego uburwayi bwa Mutesi rero buhora bumeze nabi ariko ubu tekereza ko kuri iyi nshuro aribwo agiye guhura na dogiteri umubaga hanyuma aragira ati musengere hariya ahantu iyo ngiye iyo umuntu agiye ntago aba yizeye ko ashobora kugaruka akaba ariyo mpamvu ishoboka yo kuba asize gira neza ayisize mu biganza bya Bishop Gerard akavuga ati ndamutse ntagarutse gira neza izaba ingororano cyangwa izaba inyiturano y'urukundo n'ubushuti wanyeretse ibyo ntabyo natangaza nta kintu nabivugaho ariko wabonye ko yayishyize mu biganza byiwe ntabwo yayishyize mu biganza kuvuga ngo muzajya mumukurikirana yandi magambo niho kubwira abakunzi bagira neza ngo nimumubona mujye mumureba mujye mumenya ko namuhaye ubutware nimwe mufigiye wenda nemera w'inyangamugayo kuri njye uko nabyenza nawe niko yabigenza ntabwo musigiye gira neza
Hanyuma niki wabwira abakunzi bacu badukurikira mu mbuga nkoranyambaga by'umwihariko bamwe mu birengagije ibyatangajwe na Karegeya bivuga ko Pasa Mutesi arimo arasabiriza bamwe mu babyirengagije bagakomeza kumuha support bamutera inkunga bo ari n'igihe yabagiye agiye yagurishije na Karima uvuga ataza atanazibonye kimwe no gushyira no kubahiriza ya nama twamugiriye yego ari igihari nuko twese tubona ko Pastor Mutesi byibuze kuba yuriye indege nuko bimwe mu by'ingenzi bishoboka kuba yabibonye buriya ibisigaye yaba ari Karegeya wavuze ni showbiz yaba ari baheze cyane ni showbiz yaba ari bajise ni showbiz ariko nubundi byagaragaye kuri kamera mukingurira umuntu hariya ntekereza rero ko byose bigaba ari showbiz ntago ntekereza ko Karegeya yanga Mutesi hari abantu babifata nk'urwango bakabifata nkaho abantu baba banga abandi ariko ntago bose bahuriza ku kuvuga neza Pastor Mutesi erega ku isi uko tubayeho umuntu afite abakunzi akagira abanzi biri hano muri social media rero uko tubayeho avuga ugakereye abakunzi bawe nuri hariya nawe akavuga agakereye abiwe n'igihe tuba duhuje abakunzi n'amarangamutima y'umwe ahamwerekeje nawe akaba ari hamujyana ntekereza ko nabo ntibaba batwanga uzacunge niyo ukoze ikintu cyiza barakuburesinga kandi bakakubwira uti komerezaho ariko ukoze icyo badakunda nabwo barabikubwira uti baranagutuka rero ntekereza ko niko showbiz imeze iyo ukoze icyo abantu benshi badahurizaho barakurwanya keretse iyo cya kintu kije cyo kikigaragaza nk'ukuri wabakoze icyitwa nko kumwara ariko nkaho ubundi twebwe abantu badukurikira nta kindi kibazo rwose dufitanye nabo ese wari uri mu kiganiro oya ngende mu rugo gutya bisanzwe uyu munsi nanafashe nta konje uyu munsi wafashe konje ubwo imidarapo n'ejo ejo rwose ngewe ndakora ari inkuru nyinshi zihari ndumva umuntu uri kwinyeganyeza urazi Kigali reka ngushimire Juste kandi ntabwo nifuza gukora iminota myinshi ndashaka kuba iyi abare update yego cyane ko ejo cyangwa mu kanya dushobora kubatamo indi nkuru irenze igihe cyose iri bube update umuntu yayibatamo apfa kuba yuriye indege gusa ariko noneho harahiye apfa kuba yayuriye rega Pako ya yuriye harashye ndakobweza ukuri bene data mudukurikira ntabwo nubundi nsa nk'umuntu ugiye gutinda muri iyi nkuru kubera ko buri wese yayibonye ahubwo nagira ngo mbwire n'abakunzi bakiranuka TV icyambere reka mbanza mvuge ngo nishimiye yuko Bishop Gerard abona umuntu umugirira icyizere nibura akaba yavuga ngo niba bazajya bakubona kuri YouTube bajye bamenya neza yuko uri umukozi w'Imana nshingiye mu buryo nabonye uyu mugabo namubonye mu buryo bugera nko muri butatu namubonye nk'umugabo w'indahemuka mubona nk'umugabo uvuga ijambo akarihagararaho mubona nk'umugabo w'ukuri rero nishimiye kuba nibura Pastor Mutesi ari ku rwego rwo kubona umuntu byibura wamuherekeza akaba ngo runaka nkugira icyizere merekeza ungeze ku kibuga cy'indege kandi mu minsi mike uzanaze unsange muri Akakani muri Kenya unsange yo nibura aho ndi rube ndi ndwaye uko byagenda kose biraza kumfasha gutekereza ko hari ibikorwa byanjye ibyanjye hari umuntu ubisigayemo nekereza ko ashobora no kuba Bishop Gerard ariwe ugiye gusigara ku rugo rwa Pastor Mutesi
kuko pasa mutese uko biri kose ashora kwa yarafite abandi ba abana ariko ashora no kuba yasigara ku rugo rwa pasa mutese nubwo atahara cyangwa ngahabe ariko yanahirirwa akagira ibyo atunganya mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari cyo nshaka rero kwisabira abashosho media bagenzi banye twibuke tuzirikane ubwo tubonye uyu mwene data agiye kwivuza kwibuke ko izi social media tuzikoresha dushobora kuba twazikoresha kareba inkuru n'ibiganiro bikaba byamutakariza iki ikize ahubwo tuzikoreshe neza tumwifuriza gukira tumwifuriza ubuzima bwiza tumwifuriza kugenda akazagaruka amahoro kandi twizera tudashidikanya yuko uyu mubyeyi tuzamubona ari amahoro tugafatikanya gushima Imana ishobora byose nishimiye kuba ubushobozi bubonetse akaba agiye reka nizere ko byanga byakunda azagaruka amahoro birashoboka ko yakurikira kino kiganiro ataragera kwiseta naza kugikurikira hari ikintu nshaka kumusaba yirinde kwiyumvamo ko yitakarije ikiziri cyangwa se ko nta bantu bamuri inyuma urumva icyo kintu kirinde kandi Imana iri mu ijuru irahari kindi utesha agaciro ibyakuvuzweho utesha agaciro byavuzwe n'abahanuzi ibyavuzwe n'abandi n'abandi byo ngibyo bitesha agaciro urangamira iki Imana igiye gukora ku buzima bwawe ndumva aricyo reka rero nsoreza ahangaha shimire mwebwe mwari mudukurikiye ibiganiro byacu byo nakagaruka njyewe nitwa Ezekiel Rukundo kuri Kiranuka kora subscribe usharinge kino kiganiro ibintu byose bikomeze kugenda neza ndabashimiye murakoze cyane Imana ibamere umugisha kandi mwinshi mwinshi mukomeze mukore subscribe hari inkuru nyinshi zigiye kuza kandi uku kwezi kwa 11 mwibuke ibyo nababwiyemo mubyibuke mwibuke ko hari ikigano natambushe nkavuga ngo aho yameza abiri tuyasengere dusengere kwezi kwa abantu basengere kwinjira mu kwezi kwa 11 rero abantu barimo barafungwa abastari barimo barafungwa mu buryo butandukanye rero musenge kandi mukomeze mube hafi y'Uwiteka Imana ishobora byose ndabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka ca ca mulako ze